Wicikwa n'iri tangazo NESA yatanze. Niba uri umunyeshuri wiga senior 6, senior 3 ndetse na P6, by'umwihariko ku banyeshuri bagiye gukora ibizamini bya leta by'umwaka wa 2026, rero ni ibizamini bisaba kuba warize, bisaba kuba warumvishe inama n'amatangazo ari ibizamini bya leta, ndetse akaba atari ubwa mbere wumvishe ikizamini cya leta, ndetse ukaba uzi n'uburyo gikorwa. Rero murabizi, abanyeshuri batandukanye mwagiye mukosora ibizamini bya leta, mwagiye mwumva uko ibizamini bya leta bikorwa. Hari abanyeshuri benshi bagiye babirata, benshi baranabitsinda, abandi baza no gukuramo ingaruka zidasanzwe nyuma yo kubitsindwa, ndetse bakuramo n'ingaruka nziza ku babitsinze. Gusa uno munsi wowe uri kwibariza hehe? Uri kumva bino bizamini bya leta uzabitsinda cyangwa se uzabitsindwa nk'uko n'ubundi hari abajya babikora? Ndetse uzabasha kubyitwaramo gute, ko atari ibizamini biba byoroshye, ahubwo bisaba kuba warabyize nyine, ari ibintu uzi neza? Twihuse gato rero, reka tubabwire ibyo NESA yaje kuba yababwira. Yababwiye yuko rero yabwiye abanyeshuri bose gukurikiza amategeko n'amabwiriza agenga ikizamini cya leta, bakubahiriza igihe, ndetse bakaniga, bagakora cyane kugira ngo babashe gutsinda ibizamini bya leta. NESA yongeye kwibutsa abanyeshuri ko bagomba rwose kuzajya bitondera ibizamini bya leta, kuko atari ibyo gukinisha, ahubwo ari ibintu biba bikubiyemo inzozi zabo. Ariyo mpamvu bagomba kwicara hasi bakwibuka, ndetse bakanatekereza kuri ibi bizamini bya leta, ko ari ibizamini bigena ejo hazaza hawe. NESA yongeye kubwira iryo tangazo abanyeshuri bari kwitegura ibizamini bya leta by'umwaka wa 2026 muri iki gihe cy'ukwezi kwa karindwi. Rero reka mbabwire ati kugira ngo utsinde ibizamini bya leta, nta kindi uba usabwa uretse gukurikiza inama, nta kindi uba usabwa uretse kwicara hasi ukumva uko ibintu byagiye bikorwa, ndetse ukaniga inama zagufasha. Nko muri iyi minsi tugiye gutangira tubahe amakuru yajya abafasha gukurikiza ikizamini cya leta neza, ndetse ukazanagitsinda. Nk'ibintu byagufasha kugitsinda harimo ibinyobwa wanywa kugira ngo ubashe gutsinda ikizamini cya leta neza, harimo uburyo wagikoramo ikizamini cya leta ukagitsinda. Ni ibintu byinshi tuzababwira kuri iyi channel. Ntuze kugenda udakanze subscribe ndetse na like kuri Rina Media cyangwa se na Studio. Ntuze kujya.